kirere iyo turi kumwe mbafi n'ibyishimo bidasanzwe ubu meze neza n'ukuri ni nk'akayaga mu kiyaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi icyo twita active love byoherwa na active love twigumiremo active love active love active love ntushobora kumva uko mbamenyewe iyo ndi kumwe nawe ntabwo ubyumva ariko urabibona mbameze neza akanyamuneza kakandenga bikagaragara uru ruri perfect ntabwo ruri suspect mbega urukundo uru ruri perfect ntabwo ruri suspect mbega urukundo ni active Niyative umeze neza nari bini nk'akanya mu kirere iyo turi kumwe mba mfite ibyishimo bidasanzwe ubu meze neza n'ukuri ni nk'akayaga mu kiyaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi icyo twita active love byoherwa na active love ntumiremo active love active love active love benshi bifuza kumera nka twe kuko babona bihebuje bazaze tubigishe amasomo y'urukundo maze nabo bumve uburyohe mu rukundo ugakundwa biyumvire ku munezero utavangiye iye umeze neza nari bini nk'akanyoni mu kirere iyo turi kumwe mba mfite ibyishimo bidasanzwe ubu meze neza n'ukuri ni nk'akayaga mu kiyaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi icyo twita active love byoherwa na active love ntigumiremo na active love active love active love uru rugendo rugereranywa ntirugereranywa hari ubwo ngira ngo ndi mu nzozi active love umeze neza nari bini nk'akanyoni mu kirere iyo turi kumwe mba mfite ibyishimo bidasanzwe ubu meze neza n'ukuri ni nk'akayaga mu kiyaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi icyo twita active love byoherwa na active love twigumiremo active love active love active love